Umeze ute? Meze neza. Amazina yawe witwa nde? Uwase Nzere. Uwase Nzere, amakuru yawe? Meza. Ndabona ukiri umwana muto, yiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu segondere? Yego. Okay. None ikibazo nashaka kwibariza Nzere, hano iwacu igihembe, kubera iki urubyiruko, abana batoya, iyo tuvuze abana batoya ni abana bari munsi y'imyaka 18, kubera iki bakunda kubyara ari batoya, bafite imyaka 14, 15, 16, mbese kugeza kuri 18? Ubona ikibazo ari iki? Ikibazo ni uburere? Ikibazo ni ababyeyi? Ikibazo ni abasore benshi? Ikibazo ni iki? Mbwira uko ubibona kandi ubimbwire mu magambo menshi. Ikibazo ntabwo ari uburere, kuko ntabwo baba baburaye, ahubwo bishobora kuba ari ugukunda abagabo kwabo ari batoya. Ni ugukunda abagabo ari batoya? Yego. None nkawe ndabona nawe uracyafite imyaka mikeya, iyo muganira, iyo mwigana, iyo mugendana, wumva bo ku giti cyabo babikunze, wumva babivugaho gute? Ni izihe commentaire baba babiteraho nk'abana nka bariya? Ntawe tuganira ngo ambwire ngo ntabwo byamugwiririye, bose ngo ni impanuka, ni impanuka. Niba bahora nyine bakora circuit, ntabwo mbizi. None se wumva nkawe nk'umwana ungana nabo, nawe uri munsi y'imyaka 18, ni iyihe nama wagira abari abakobwa? Cyangwa se niba ari n'ikibazo cy'abahungu, ugire n'inama n'abo bahungu. Ubibona ute? Mbwira. Kugira ngo batazajya bahora bakora circuit, bajye bikingira. Bajye bikingira? Yego. Gute? Bivuge, nta kibazo. Nyine bakoresha prudence. None utayishoboye kuyikoresha wamugira ihe nama? Yaba napo, yaba adashaka napo akifata. None se ni ukuri uriya mwana mutoya ujya muri onapo, ahangaha iwacu wumva hari abana babishishikarijwe kuba bajya muri iyo onapo, cyangwa wumva hari ababishaka bakabura uko babigeraho, cyangwa se ukavuga ati wenda uyu yayigiyemo wenda iramunanira, niyo mpamvu wenda yabyaye? Bimeze bite? Nyine yafitemo umutwe hazima, wenda akaba afite ukuntu abitekereza, ashobora gutinya kujya muri onapo kugira ngo igihe azakenera kubyara atazabura urubyaro. Niko nyine aba abitekereza. None se hari abo mwigeze muganira bigeze bahura n'iyo case? Nyine aba ari benshi, ariko gusa ngewe kuko nta bushobozi mbifitiye, mbagira inama yo kwegera abandusha ubushobozi. Urakoze cyane rero kubwo ikiganiro cyiza n'amakuru meza uduhaye. Mugire umunsi mwiza. Yego, namwe kandi.